SCIM TV rero nkuko twabibabwiye ko tubafitiye umutumirwa kuri uyu munsi tugiye gutangira rero twakire umutumirwa wacu karibu mushyitsi wacu star mwatangira mwibwira abantu babakurikiranye kuri uyu mwanya kuri SCIM TV ikaze ni iryanyu ya murakoze ya nuko mumpa ikaze ndaje kubashimira nsuhuza n'abatwumva n'abazakurikirana kino kiganiro ku mazina yanjye nitwa Jacques Niyonzima iteye ubwoba nkaba mvuka mu Rwanda cyahoze ari Provence ya Cyangugu ubu ngubu akaba ari muri Provence y'Iburengerazuba nkaba naravukiye mu karere ka Nyamasheke narerewe no muri famiye nabwo mu karere ka Rusizi nabaye no mu mujyi wa Kigali haba ariko narakirijwe mu itorero rya Pentecote nkuko muvuze ko turi kuganira ku murimo w'Imana byo muri paruwasi ya Gabiro mu ncamakeya niho nakoze umurimo na hano muri South Africa hanyuma ndumva waragize urugendo rurerure cyane ngaho Bisizi ngaho Icyangugu ngaho muri Kigali ngaho South Africa Jacques ashobora kuba ari umuntu mukuru cyane ntabwo ari cyane ariko nanone ntabwo ndi umwana ya kuko umuntu arengeje imyaka 30 burya bari gukura hanyuma wenda ku bantu badukurikiye abantu bakurikiye SCIM TV Jacques ubundi ni muntu ki ni umusore ni umugabo hajya ngo tubwire mu cyamake ya abantu bamenye Jacques Warf abanyamakuru namwe murashotora na gusa wowe ntabwo ndeba ngo ubyibwire hari nge fite ariko ndi kubitekereza iri mu mishinga biri mu mishinga reka rero twizere yuko ibyo nabyo biri vuba nkuko ubivuze hanyuma wenda Jacques kuri uyu munsi tugira ngo tuganire twabahamagaye hano muri studio kugira ngo tuganire ibintu bitandukanye nk'umwe mu bantu binararibonye tugerageje kugenda tubona ubundi Jacques mu buzima busanzwe akunda iki mu buzima busanzwe Jacques yanga iki nkuko bivuze kugira mu bituma unararibonye ntabwo unararibonye mfite cyane gusa nabwo si navuga ko ntacyo nzi hari icyo nzi mu buzima bwanjye busanzwe nkunda umurimo w'Imana ngakunda n'abantu b'Imana mu buzima busanzwe nkanga byinshi bitandukanye cyane cyane birebana n'ibituma tujya kure icyatuma tuzabasha kugira ubugingo buhoraho icyo nubwo satana dutega tukakigwamo ariko ntabwo gikunda bitumye nshaka kugira ikibazo nkubaza ko ubundi mu buzima bwawe wavuze ko wabaga mu itorero rya DPR nibyo niko bimeze yes niki wakoraga mu itorero rya DPR mu itorero rya DPR nakirishijwemo mbatirizwamo imirimo idakomeye yarebanaga n'imyaka nari mfite nabaye mu muririmbyi nabaye mu muyobozi mu rubyiruko igihe kitari kirekire kubera ko nakoraga ibintu by'ubucuruzi ntabwo nabonekaga cyane ariko nunganiraga abagenzi banjye kandi tugafata mfite hano amakuru yizewe kandi afitiwe gihamya hano hari recommendation y'itorero rya DPR yakwandikiye cyangwa se mu gihe wazaga hano muri South Africa nta nubwo waruzi ko nyifite by the way baravuga ngo twebwe abayobozi ba paruwase ya Gabiro akarere ka Nyamasheke turemeza ko uyu niyo nzima iteye ubwoba Jacques ari urugingo rw'itorero rya Gabiro urumva yuko wabaga muri bitumye mbona ikindi kibazo ahubwo cyo kukubaza Jacques wakijijwe ku itariki zingahe mu wuhe mwaka ni muri 95 ntabwo ariho nakijijwe ahubwo niho nabatijwe niho wabatijwe ya ninjiye mu itorero rya Pentecote iwacu mu rwo ngiye bari abadivantisite ariko ngira umwana twahiganaga wajyaga ari inshuti yanjye keretse ko atakiriho nicyo kimbabaza ariko niwe watumye mbasha gukunda itorero rya Pentecote anjyanayo tujye muri Kora Dimashi muri za 92 turi abana tujyana mu minsi mikuru mubera umushyitsi nanjye mutumaraho mu badiva mbere umushyitsi ngeze mu bya Pentecote mbona ari byiza kuruta ibyo mu ubwaho icyo gihe wari ufite imyaka ingahe muri icyo gihe ntekereza ko nari ndi hagati ya between 10 na 9 hagati y'imyaka 9 n'10 ku ya hanyuma Jacques ubundi ntabwo byoroshye ko iyo umuntu ari mu itorero ry'abadivantiste arivamo ngo ajye mu itorero rya DPR
ko byose byari ugusenga kandi ukaba warukiri mutoya kubera iki wahisemo kuva mu badivantiste ukajya mu itorero rya ADEPR bo ikintu cya mbere navuga ni imana yashakaga ko ariho wenda nazakorera umurimo bitavuze ko mu badivantiste atari abantu bakorera imana oya bazanyumve nabi ahubwo nuko imana yashakaga ko araho naboneka ubwo rero duhamagarwa mu buryo butandukanye nagezeyo nkunda uburyo abana baririmba muri Kore Dimanche nkunda uburyo babahaga agaciro muri Kore Dimanche nkunda uburyo babakiragamo babona babafitiye urugwiro rwinshi birebana n'iby'umwuka abona bakeneye kubigisha ibintu byinshi kandi ukiri mutoya nk'uko umuntu yakega mu ishuri umwarimu ashaka kuguhatamo ibintu byinshi ngo bikwinjiremo hari ikindi kibazo nshaka kukubaza hano hano bavuze muri recommendation ngo yagaragaye nk'umukristo ufite ubuhamya bwiza afatanya neza n'urubyiruko rwo mu itorero akaba yarakoraga umurimo w'Imana muri korale akaba ari n'umwe mu bayobozi ba korale ndetse ari n'umwe mu bayobozi b'urubyiruko nk'uko bigaragara hano kiba ari ibintu bigaragara ko wakoraga mu itorero ryo mu Rwanda muri ADEPR ese hano ho bibenze bitaruko n'abantu bagera mu mahanga bagasa nk'abaguye bakava mu bintu by'Imana hanoho ukora iki mu itorero ese usengera hehe ubundi jakabarizwa bakomeje gusenga cyangwa arabihagarika mu byukuri ubajije ikibazo cyiza nakuri wenda kumana n'amatsiko ku bantu bazinda bazakurikirana n'iki kiganiro umuntu miyeho hano muri South Africa nahageze mu mwaka wa 2006 nari mvuye mu Rwanda muri 2005 mbanza kuba muri Malawi igihe gitoya mba ahantu nayobowe na Pasteur Pascal biza kugera aho ndahavanza muri South Africa ngeze muri South Africa nasengeye mu itorero rya Plan ariko icyo gihe nahasanze umwuka utari mwiza harimo intambara mu bakozi b'Imana itorero rya Plan icyo gihe ryari riyobowe n'uwitwa nde ryayobarwaga na Pasteur John ariko yarakoranaga umurimo na muganga Eugene agakorana na Pasteur Davis agakorana umurimo na Martine icyo gihe Martine yarataraba pasteri ya nabonaga mu byukuri bashoboraga kuba bagaragara nk'abayobozi mu itorero icyo gihe rero ntago hari umwuka mwiza kuko mu gihe gito cyane itorero ryahise ricika mu bice ariko itorero rya parane nyine ryashyize ariko njyewe nkurikije situation yuko nari mbonye umwo bakemuyemo ibibazo ntago nge ndi mu basohotse icyo gihe narahagumye tugumana na Pasteur Kadende dukorana umurimo igihe gito ariko haza kubaho utuntu two kutumvikana urabona ikintu maze kubona nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo mu minsi y'imperuka hazabaho ibintu bishya bikomeye kandi birushya bizaba ari inzira igoye irimo amahwa inaniza abagenzi nicyo kintu maze kubona cyane cyane kiri muri ibi bihugu byo hanze nubwo no mu Rwanda wenda tugenda twumva amakuru atandukanye ariko mu Rwanda ubusanga ibintu bubatse byamaze gukomera bimaze igihe kirekire kandi navuga ngo mu by'ukuri abantu babishyiraho n'umwete wo gusenga Imana bitandukanye n'uko hano muri bino bihugu basenga iyo bafite n'ibibazo hanyuma iryo torero mwari murimo rya parane ryari Pentecote ryari nka ADEPR ryari rihe torero kugira ngo wenda abantu basobanukirwe kuko uri mu Rwanda wari mu itorero rya ADEPR ugeze hano muri South Africa iryo wagiyemo ryari ADEPR cyangwa ryari irindi dini bo ijambo ADEPR bivuga mu kinyarwanda gisobanutse neza uko mbyumva numva ko ari itorero rikorera mu rwego rw'igihugu ariyo mpamvu hazamo ziranye guti zitandukanye cy'u Rwanda ntago rero icyo nshaka kumva neza kugira nsubize neza ikibazo mbajije niba mbaza kukirebana na discipline y'itorero twarimo n'ibihura na discipline y'itorero rya ADEPR cyangwa se niba abantu bariyoboraga barakirijwe mu itorero rya ADEPR naho ngaho hari ugukirizwa mu itorero rya ADEPR ndetse bagahabwa ubushumba n'itorero rya ADEPR hari no kugendera kuri discipline y'itorero rya ADEPR ryo mu Rwanda bo hariho ibibazo navuga bigaragara nyamukuru nk'abine muri icyo gihe cy'izo ntambara nabashije kubona nk'umuntu wari warabaye mu itorero harimo ikibazo kirebana na discipline ku impande zirebana n'ubuyobozi butumvikanaga ahubwo ari ubuyobozi itorero hakabaho ikibazo cy'uko hariho no kuba narabonye mu kintu cyo kurwanira imyanya ari nacyo navuga ko na n'ubu ngubu kigikomeje guteza ibibazo byinshi kandi usanga kenshi ibyiri mu matorero menshi bitandukanye nuko navuga ngo mu itorero ryo mu Rwanda nabyo birahaba ariko usanga mu byukuri akenshi ho hagaragaramo abashumba bakora umurimo w'Imana ku nyungu z'umurimo w'Imana atari inyungu zabo bwite
ahandi rero wasangaga mwutwo tuntu kutavugisha ukuri ku bayobozi uyu wamusanga akakubwira ibi uyu wamusanga akakubwira ibi bigatuma habaho kujarajaza abakirisitu mu birebana no kuba babasha kubona ikibazo nyamukuru ko gihari ntago navuga ko abashumba bari bahari bari batasengewe nabo mu itorero rya Pentecote kuko njyewe basengerwa sinarimara nabangiye kwinjira mu bibazo ntazi nahera ngiye 2006-2006 aho narindi uko basengewe sibindeba icyo nzi cyo nuko mu bakuru nari mfite nuko Pasiteri Kadende yari avuye mu Rwanda ariwo mu itorero rya Pentecote akaba aranabaye sekreteri wa Munyambo muri Tanzania ayo ni amakuru mfite yizewe kuko nayakuye no ku mushumba wegeze ubasura muri Tanzania nkaba nzi neza ko Pasiteri Muganga Eugene yavuye mu Rwanda ari umukirisito mu itorero rya Pentecote ayo makuru nayo nayamenye ndi mu nzira nza mbwiye abantu aho ngiye muri Malawi Pasiteri Revis nayo nkumva ko yari yarabaye mu itorero rya Burundi rya Pentecote nayo makuru navuga ni nacyo cyanteye n'umutima n'ishyaka ryo kumva narijyamo kuko numvaga ko ari bene data mu buryo bw'umwuka hanyuma wenda nk'uko wabivuze avuze ko igihe cyaje kugera urahava ujya muri iri torero niyo mpamvu nyamukuru yatumye uhava ese aho wagiyeho kubera iki wahagiye ntago mu by'ukuri na kubeshya mu bantu batumye Kadende agaruka mu itorero nyuma y'uko bari bamukuye ku buyobozi ndimo twaricaye tuvuga ko ibyabaye atari byo mu murimo w'Imana tujye tuvugisha ukuri n'ibyo bishobora gukiza imitima y'abakirisitu mu itorero rya Pentecote mu myizerere yaryo kirazira kikaziririza ko umukirisitu ashobora guhagarika abashumba hari inzira bicamo nizo twagerageje tuganiriza Kadende tunaganira n'abashumba bo mu Rwanda tubabwira ibyabaye tubiganiraho aragaruka icyatumye rero tuza kugeraho tugatandukana na Kadende ibyo twumvikanye nawe ntabwo bishyize mu bikorwa ushatse kuvuga ko Kadende yari yirukanwe noneho ukaza kugira uruhare mu kugaruka kwiwe uruhande rumwe avuga ko habayeho kwirukanwa urundi ruhande nabwo ukavuga ko hari habayeho we kwizera abantu arasezera kuko yaragiranye ibibazo n'umushumba mugenzi we Revis habamo guhagarikana habamo kuza mu kibazo kwa Zaburoni kirananirana haza kubaho gahunda yuko avuga ko agiye kuruhuka abasigiye inshingano rero bo bafashe umwanzuro baramuhagarika nk'uko kumuhagarika rero ngiye nk'umuntu waruvuye mu itorero rya Pentecote riborwa n'umwuka w'Imana nabonye hari bitagenze neza nuko ubwo buryo twagarariye na Kadende twari ngiyewe yari uwo bita Janvier yari uwo bita Faustin wagiye muri Canada yari uwo bita Todomiri wari urimbaga muri korali y'icyarwa abo bose twe twanenze ibyo bintu tuvuga ko kwari buryo ibintu twabikosora bikajya mu buryo Kadende arabitwemerera koko ariko nyuma ntago byazinze neza niyo mpamvu naje gusohoka hanyuma wenda reka tugaruke ku kijyanye n'umushumba witwa Nsanzurwimo amakuru dufite yizewe nuko igihe Nsanzurwimo yazaga gusura amatorero ya Zambia, Malawi ndetse na Mozambique ngo yaba ari wowe muntu wabonetse muri icyo gihugu kimwe muri ibyo ngibyo ukajya kumwakira ese koko nibyo harimo amakuru y'ukuri ariko ntago nageze ngiye mva muri South Africa ngo njye kumwakirira mu kindi gihugu ababivuze babibabwiye wenda ntago babivuze neza kwebwe yatumenyesheje ko azaza atubwira ko azacana hano muri South Africa akadusuhuza amuhamagara n'umushumba wari uziranye n'umushumba wanjye kandi nkaba narangezaga ibibazo byabaye hano muri Afurika y'Epfo bitari ibintu byo kubeshya ngengeze hano guhera icyo gihe 2006 kubera ko nahise mbona adresse ze namwandikiye amabarwa agera mu 165 ayo nibuka ayo nayo nibuka afata umwanzuro rero aje muri Zambia na Mozambique na Malawi arabimenyesha ambwira ko yifuza ko twazahurira Jobegi akandamutsa akanambona amaso ku maso nk'umwuzukuru zawe mu by'umwuka nubwo buryo twabonanyemo cyabayeho cyo bavuye Cape Town ngiye aruhari njyenyine ariko hari n'abandi bantu muri Afurika y'Epfo ndagira ngo umuntu rero no kukubwira ko hari ibintu byantunguye mu buzima bwanjye mbona ko Imana itabeshya hari ubuhanuzi bwagiye bubaho turi mu Rwanda muri za 2005, 2006, 1995, 2003 ariko natunguwe no kubona mubonye
kuko icyo gihe mana yaje kuvuga ngo mwebwe muri hano muzabona na basogokuruza banyu muzahura nabo kimenyetso kigaragaza ko iby'Imana iri kuvuga kandi ivugana namwe nsanzwe bimazogera garuka ku mugabane wa Afrika mbere yuko amasezerano mbabwiye asohora ayo masezerano wenda nibirebire n'ubundi buhamya burebure ariko nabyo nubyemeye naza kubikubwira aho mucana turagira ngo nuza kutubwira aho uza kutubwira wenda mu mucana cyake kugira ngo nabantu mu byo kureba nzakurikira iki kiganiro nabo bafite amatsiko yo kumenya ubuhanuzi Imana yatanze ku itorero rya DPR abantu bafite amatsiko menshi ushobora kutubwira aho mu mucana cyake ya bumwe mu buhanuzi Imana yatanze kuri icyo gihe ikuri habaye ubuhanuzi bwa mbere numvanya abantu bakuru nge kuko nakunze kuba hafi y'abapasiteri bakuze nabanye na mu Rwanda hariho ubuhanuzi bwagiye bubaho kandi koko tukabona ko hariho n'ibimenyetso byabwo nanjye nkunda ubuhanuzi ariko nemera ubuhanuzi bufite ibimenyetso kuko ubuhanuzi budafite ibimenyetso burya biragoye kugira ngo umuntu abe yabasha kubuha agaciro cyane muri 95 twageze tujya gusenga Imana igira ikitubwira abantu basenga uzubyari bimaze kuba mu gihugu cyacu basaba Imana kugira ngo ibahe mu by'ukuri ubwenge kugira ngo ibabe hafi igomeze kubagirira neza ibiyereke ibere kuko bakwiriye kubaho nuko bakwiriye kubana n'abandi bantu uvuga aho hari hehe hari wacu cyangwa ko Imana ivuga ku bantu bari barasohotse igihugu baragiye hanze ivuga ko bazagaruka ivuga ko bamwe bazagaruka bababaye ko bamwe byo bajyanye bazagaruka ntabyo bafite ivuga ko bazababara abantu ndetse bikabije nkuko mbere y'intambara 94 Imana yari yaravuze bimwe bizaba ahubwo ngiye burandatangara kuba hari abantu batari barumvishije irajwi ngo bitonde banirinde kuko Imana yari yavuze no kuvuga ngo rero ikintu cyakurikiyeho muri icyo gihe ngiye navuga cyane cyane kuri icyo kintu cy'ubuhanuzi ntago ngiye numvaga ku rwanjye ruhande ko abantu basotse igihugu bazagaruka numvaga bidashoboka hanavuga ko mu by'ukuri nubwo nabaga mu by'ukuri ko rena nakemera ariko nkumva ko hari ibyo bavuga mu by'ukuri ko Imana yavuze simbyemere na kanari narabatijwe mu mwuka wera kuko umunsi nabatijweho uwo munsi nabatijweho no mu mwuka wera ariko iby'ubuhanuzi kuri njyewe byari kure cyane nuko uvuga ngo rero natunguwe n'ubuhanuzi Imana yavuze uburyo abantu bagarutse bakapitura baragaruka njya nabyemera neza nemera uburyo kera ngo muri 72 Imana yari yavuze ko kapitura azasohoka igihugu akakigarukamo akazajya kuba i Burayi kandi ubu koko byarasohoye akanasazira i Burayi ndetse ngo n'umuryango we ukagenda none akaba hari wijwi rivuga yuko sanze urwimo mbere yuko sanze urwimo uwahoze ari president wa DPR mbere yuko iby'Imana yavuze ku itorero ryacu rya Pentecote ari nacyo kimbabaza uyu munsi wa none ko abantu baba bazi ubwo buhanuzi ko buriho kandi barabwumvishe bakaba badashaka kubwumvira ngiye ndi mu bantu mu by'ukuri ubu ngubu babwemera ko azagaruka ku mugabane wa Afurika ndetse ko hari nabo mu muryango we bazasubira mu gihugu cy'u Rwanda kugisura ibyo byarasohoye ngiye natunguwe rero no kubona koko muri uriya mwaka agarutse ku mugabane wa Afurika kandi agenda asura amatorero yose nkuko gusura amatorero rero yadutumye nkuko nabibabwiye turahura Imana itubwira ko tuzabona umuntu ugira umutima w'imbabazi utandukanye nuko twebwe tubitekereza kandi no mu gihugu hari harimo abantu mu by'ukuri twagiye tubona bafite imitima y'imbabazi itandukanye ntungurwa no kubona tumaze guhura Jobegi ahamagara umuntu bita Pasiteri Munonoka kwa Musaka njyewe nabo twari kumwe hari Pasiteri Gabrieli njye twaranaganira bigira ko ndanarira kuko numvaga ari ibintu bindenze ukiri aho ngaho nkuye mikibazo hari ikintu mise nibaza uwo mushumba ni umuntu ukomeye nsanze rwimo ni umuntu wabaye representant wa itorero rya DPR mu gihugu cy'u Rwanda igihe kirekire wowe kugira ngo nkawe mubashe guhura muhurire Jobege na Munonoka mubashe guhura byanyuze mu zihe nzira ko wowe utari pasiteri niki cyatumye witabazwa mu kuboneka Jobege nicyo nakubwiye haruguru n'ubundi nasubiramo umukozi w'Imana pasiteri nsanze urwimo n'abapasiteri usabye Imana Samuel n'abapasiteri bari yatuzi bo mu Rwanda imyumvire yabo n'imyizerere yabo no kwemera kwabo ku kirebana n'itorero rya Kristo itandukanye n'abavuga butumwa tugenda tubona muri iminsi ya none cyangwa abashumba reka mvuga abashumba n'abantu icya mbere bakunda intama icya kabiri n'abantu bicisha bugufi icya gatatu n'abantu bumva akababaro k'undi muntu
nkaho ari wa kare mwarimo rwose namwandikiye namubwiraga ibibazo hari harimo ibintu byinshi byaje binkomeretse kwabonanye n'umuntu washakaga kugira ngo anganirize anyomore ariko niba atari ibanga wenda twumvise ko hari amabaruwa menshi cyane wagiye umwandikira ushobora kutubwira wenda utuntu duke cyane wa mwandikiye twatumye bifuza kuba baza kugira ngo mubashe kuboneka ko ayo mabaruwa wayanditse ugeze hano muri South Africa bigaragara yuko hari ibintu byagukomerekeje bikomeye cyane mu matora ya South Africa bo ntago navuga ko byanarangiye ahubwo nanubu biracyariho kuko njyayo ikintu cya mbere nakubwiye ko nkunda umurimo w'Imana kandi ngakunda ubumwe bw'abantu b'Imana kandi ngakunda abashumba bakora ibyo gukiranuka bakora ibintu biri mu kuri bakora ibintu biri mu mucyo kandi noneho bakora abakirisitu icyo nicyo nshaka kukubwira ni ukuvuga ngo rero muri makeya hari ibyo nawe nk'umuntu mukuru nyine nandikiraga yarabirebaga akavuga ati iki n'iki ndagira ngo ubwire ko tumaze kubonana yaratubwiye ati ntabwo wowe muri Afurika yacu mbasuye reka nsubire mu Burayi njye gusura umuryango nsure na bene data mbwire iby'urugendo rwanjye nzahagaruka kubareba babonye ko yagarutse hano muri South Africa abantu baramwakira urabona ko yakoze ikintu gitangaje ari cyo yagiye akora muri aya matorero yose yagiye asura keretse itorero rya Marabiri ridafite icyo kibazo yagiye akora ikintu gisa no guhuza abantu abereka ko umurimo w'Imana ukorwa n'ubumwe kandi ugakorwa no kuvugisha ukuri abereka ko nubwo hariho ibibazo abantu bakwiriye kubishakira ibisubizo kandi mu by'ukuri bakabishakira ibisubizo mu rwego rwo kwicisha bugufi niba umuntu nkuriya ashobora kwicarana nyine n'umuntu nkanjye uri umuntu mukuru w'umupasiteri wawutekereza iki ubayoborwa n'umwuka w'Imana utekereza iki na hano hageze rero ku byo nari naramubwiye byose byadukomerekeje yifuje ko twabisubiramo tukabiganiraho ndi kumwe na pasiteri Muganza Eugene ari we uyoboye itorero rya Parane kuri ishami rya Cape Town yes na pasiteri Martin na pasiteri Prosper pasiteri Martin nawe yirihe torero ayoboye itorero twari turimo twese dutangira umurimo ryavutse nyuma yo kunaniranwa gukemura bya bibazo kandi na n'ubu mu by'ukuri bibazo ko twifuzaga kubikemura siko byagenze ari nayo mpamvu nakubwira ngo mwene data Eric reka nkumenere nibanga n'abazumva iki kiganiro rimwe bazacyumve uko muzasanga ari razina ry'itorero ryo mu Martin ayoboye uyu munsi wa none ni izina rijyanye n'uko bansanze urwimo bisi itorero rya Pentecote mu Rwanda bamaze kurihuza ari bayitorero rimwe rirazina twaryizeho turi kumwe na pasiteri Andre na pasiteri Simon Pierre bari boherejwe na pasiteri Usabyimana Samuel kugira ngo habeho ubumwe bw'abakirisitu dukemure ibyo bibazo noneho Usabyimana mwana Samuel azagaruke nyuma kudufasha ikimbabaza rero kikantera agahinda n'uko bamwe bashatse no kutugira ibikoresho by'inyungu zabo bwite atari umurimo w'Imana aho niho nkubwira ngo na n'ubu ndacyakomereka kandi nkifuza ko banyemereye bazemera ko nk'abantu twari kumwe muri groupe bita Sinai nari nyibereye ushinzwe protocol Janvier mwene data niwe wari uyoboraga iyo groupe Prosper yakoraga ibirebana n'amasengesho Martin agakora ibirebana no kuyobora inama turi gutekereza kureba uburyo twakemura ibibazo byari biri hagati ya Parani n'abasohotse ntibyadukundiye kubera ko Satani yari itambitse tugeze ku munota nyuma kubikemura n'ubu turacyarwana nabyo icyo numvishamo ni uko ibi bintu bifite abantu benshi bitwa ko ari abakozi b'Imana hano by'umwihariko mu madini n'amatorero hano muri Cape Town babiziho kandi bafite icyo babivugaho wenda tuzagerageza kubashaka nabo tugerageze kuganira nabo mu biganiro by'ubutaha tugerageze kuganira n'uwo Pasteur Martin twumve icyo abivugaho ndetse na Prosper nawe twumve icyo abivugaho tuganire ndetse na Pasteur Muganga Eugene twumve nawe icyo abivugaho ariko hari ikibazo nshaka kubaza hari icyo uvuze ku kijyanye na nsanzwe rwe mu mujyi ari inaha amakuru dufite yizewe ni uko dushaka kugira ngo wowe uduhamirize nk'umuntu koko niba ibyo bintu byarabayeho yaje inaha mu gusura amatorero ya hano haba amateraniro nyuma y'amateraniro ngo habaye inama iyo nama yabaye ngo nawe wayitumirwamo byari byo koko bo mu by'ukuri nk'uko nabikubwiye n'ubundi iyo nama nayibonetsemo nyibonekamo nk'umuntu wari waragaragaje ibibazo bihari kugira ngo bisubiremo mu maso yabo bahari nawe ahari ndabimubwira bo ndagira nkubwire ko nkubwije ukuri nk'umukirisitu ntabwo yanezerewe bo nanjye sinanezerewe nabo twari kumwe sinzi niba bo baranezerewe cyakora wenda bibashobora kuba baranezerewe ko twanezerewe kubera niba atari ibanga watubwira ibintu nka bibiri byavuzwe muri iyo nama
twavuze byinshi ariko by'ingenzi navuze ko ibibazo nibikomeza bitya tuzaganira twebwe n'abantu tubona ko dukeneye ko hari ubushake bwo kugira bikemuke dukeneye kubana nk'abana b'Imana tukabana nk'abavandimwe bo mu itorero rikomoka kuri Pentecote dukeneye kuvuga ubutumwa nk'uko ubuhanuzi nabikubwiye bubivuga nuko ntabivuzeho uko buteye bwose ngo mbirangize tuzashaka igisubizo nibi biganire turi gukora numva kugangira uruhande wenda n'abazabyumva bakuri kubitekerezaho bakemera ko habaho kwicara ndasabaho ko habaho kwicara na kurwangira uruhande mu byikiri nka bitatu hakuriye kwanza ko kwicara hagati yanjye na Prosperi na Martini na Jonas Diakoni na Janvier abo bantu nibo navuga abandi bo bagiye burayi abandi bajya mu kimwe bindi bihugu tukabanza gukemura ibibazo bihari tubyumvikanyeho tugasaba usabye Imana Samuel akaboneka akadufasha cyangwa tugasaba itorero rya Pentecote mu Rwanda kuko nubundi n'iryo ryari ryohereje usabye Imana akiriyobora ko twatangira ishami rikorera nda itorero ryaho kagira ibyo twumvikanaho bitewe naho tunari bakatwoherereza Sompierre n'ubundi akagaruka akazana na yindi delegasiyo iki kibazo tukabikemura kuko nibo babasengeye kuba barimo ari nayo mpamvu babyitwaza bavuga ko mu byukuri bikenewe inama nk'iyi wone ndavuze cyane pasiteri pasikari umwe ahite bahita bafata n'imyanzuro itorero rya Marawi ko bashaka ko rigirana ubumwe nabo babona ko rishaka itorero ryacu rishaka nko kubanduza kuko itorero ryo muri Marawi navuga ko muri kuri kora umurimo w'Imana umeze neza nk'itorero ryacu haba mu miyoborere haba ryo mu bafatira y'abakirisitu baragerageza aho ngaho nawe nibidukundira tuzanyarukira muri Marawi tuzanyarukira muri Marawi tugenda tuganire nawe agira ikiganiro duha kuko SCAM TV ikibereye hano nshuti bene data badukurikiye no kugira ngo igarure ubumwe bw'amatorero abakozi b'Imana hirya no hino basengere umugozi umwe bareke kuryana abantu basenyera umugozi umwe niba bakorera Imana imwe bakavuga ururimi rumwe abantu bakwiriye gukorera Imana imwe SCAM TV rero turi hano kugira ngo dufashe abantu bose kubibutsa inshingano ndetse no kugira ngo bibutswe ko bakwiriye gukorera hamwe no mu bumwe mu murongo umwe ahantu hakwiriye tukaba dusaba rero buri muntu wese kugira igitekerezo cyangwa inama yatanga n'ubufasha yatanga kugira ngo abakorera Imana bayikorere mu kuri no mu mwuka so Jacques wari umuvuga ko bo navuga ngo ikintu cya mbere abantu nibareke kurwanira imyanya ahubwo barwanire kujya mu ijuru umurimo w'Imana ubashe gukorwa mu kuri kandi ukorwa mu mucyo icyo nicyo cya mbere gikenewe kitureba twese waba pasiteri waba umukirisitu ikintu cyakozanye mu nzu y'Imana cya mbere ni ubugingo kandi ubugingo burahenda niba koko mu byukuri umuntu azi neza ko ukora icyaha ari ikibazo gukora icyaha ari kibi ko tuzahanirwa ibyaha niba reke tugire ukuri muri twe Yohana aravuze ngo ukuri niko kuzaba batu Yesu nawe aravuga ngo ni ingenzira y'ukuri n'ubugingo turi kumwe ni ukuvuga ngo rero mureke tugire ukuri muri ibi ngibi njyewe nicyo navuga nicyo nifuza kandi abantu bagira umutima wo guca bugufi umuntu ahagaze mu itorero akakubwira ngo umuntu ashinze ngo kampani ngo kayizamo ngo akakubwira ngo ugasanga harimo amategeko utemera ngo aho guteza akavuye muri kampani ye ngo wasohoka ukagenda nifuza ko abakozi b'Imana bazatubwiza ukuri niba ari kampani buguruye tubimenye niba ari umurimo w'Imana nabwo tubyimenye urancekeje hagati aho ngaho ushaka kumbwira se ko hari umuntu w'umukozi w'Imana wavuze iryo jambo akarivugira arivugira abakirisitu no si rimwe si kabiri ubwa mbere yageze atanga urugero rwa kampani ni muri abo bayobozi ndiko ko ndakubwira sishaka kuvuga amazina kubwe ko ndashaka kwambikana ubusuye umwanya wenda nimwubona ari ngombwa mukadutumira mu kindi kiganiro ntabwo ari kwambikana ubusa ahubwo ni ukugira ngo dushyire ukuri ahagaragara nkuko bibiliya ibivuga bivuga ngo muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batu nkuko nabikubwiye mwene data nabivuze n'ubundi nakomeje kugusobanurira nkubwira nti igikwiye ni uko abantu bavugisha ukuri nituvugisha ukuri ibibazo bihari bizabonerwa umuti ariko iyo umuntu abeshya burya biragoye kugira ngo ikibazo gihari kibonerwe igisubizo ikindi ndagira ngo nkubwire yuko nkuko nabikubwiye ubuhanuzi bwariho mu bice bitandukanye reka mvugeho gatoya nuko Imana yavuze ko abanyarwanda tuzakwisi yose twakwirisi yose kandi ko tuzabwiriza amahanga tukavuga ubutumwa bwiza abanyarwanda abarundi abakongomani Imana yarabikoze ivuga ko impamvu itumye dusakara isi yose
Imana ishaka ko nta muvuga butumwa uzajya hanze ari bubure umunyarwanda cyangwa uwo bahuje ururimi uri bumfashe kutranslata muri rwa rurimi rwa cya gihugu abantu baho bumva. Ni ukuvuga ngo rero ikibazo aho kiri hari abari kubikora hari n'abadashaka kubikora, ni uburenganzira bwabo, ariko noneho abari kubera inzitizi abandi bantu ntibareke kuba inzitizi abantu dukorera Imana nk'uko bikwiye. Buri muntu wese yemera impano ya mugenzi we, umuntu areke kumva ko ari hejuru y'undi, umuntu yumve ko impano imurimo n'impano indimo n'ikurimo zakuzuzanya, ndeke kukugira igikoresho cy'inyungu zawe bwite cyangwa zanjye bwite. Aho ngaho niho havukira ibibazo, ni nazo ntambara usanga zihari, ugasanga ntiharimo kuvugisha ukuri mu murimo w'Imana. Nk'umuntu w'Imana wasobanura gute uburyo umukozi w'Imana ashobora kuyobora ikintu navuga ko gisa naho ari gurupe y'ubujura? Ibyo byarabaye muri South Africa, ibyo byarabaye muri Mozambique, kandi ugasanga birakora abantu babaye mu itorero rya Pentecoste. Kandi hari ubundi buryo ibibazo byakemurwamo mu nzira nziza. Ubugiye Mozambique urasanga abamwe barasengera mu rusengero abandi bari gusengera hanze, kandi bavuga kose bakorera Imana. Ibyo bintu birakwiye? South Africa nibyo nakubwiraga, umuntu none arakora ubukwe kwa kadende mu itorero ryo kubantu bateranyamo kwa kadende cyangwa kwa muganga Jeanne kwa Martin bagashyiraho igaburo ryera kugira ngo zitire abantu zigire ishuta za hano barabibona ko twitwara. Ubundi se turabira kuri Imana ibyo byo kwa Martin, ibyo byo kwa kadende, ibyo byaje ryari? Bo navuga ko ari imyuka mibiri mu bantu, nicyo kibazo dufite. Ntabwo none se umuntu yakubwiye bimwe nakubwiye n'undi akakubwira bimwe nakubwiye, aravuze ngo itorero ryanjye undi nawe ngo kampani, ibyo se mu murimo w'Imana birakwiye nyine? Jacques, numvise hari ibintu byinshi cyane dukeneye kuganira, kandi no kuganira n'abandi bakozi b'Imana bagiye batandukanye. Nshuti bene data mukurikiye iki kiganiro kirimo menya ukuri kubiri kuba, munyemerere dushimire umutumirwa wacu tugana ku musozi w'ikiganiro. Reka tubashimire kuri uyu munsi, ariko mutwemerere ubutaha nitubatumira muzatwitabe, kuko hari byinshi tugomba kuganiraho ku bijyanye n'umurimo w'Imana. Murabitwemereye ko nitubatumira ubutaha muzaboneka? Mbo ndi tayari rwose kuboneka. Hari byinshi tutavuzeho, mbona ko wenda byari ngombwa kubivugaho, nuko umwanya bari muto y'abantu banihuta. Ikirebano ni kiriya cy'umuhanuzi, si ngusobanuriye neza ubutaha mu kiganiro rwose nimubitwemerera mu kiganiro cy'ubutaha nitubatumira, tuzakomeza tubwira abantu ikijyanye n'ubuhanuzi Imana yavuze ku itorero rya ADEPR, ndetse nk'uko wabivuze ko Imana yavuze yuko izatatanyiriza Abanyarwanda hirya no hino mu bihugu bitandukanye byo ku isi, kandi kuri ubu ngubu yarasohoye, ibindi biracyakomeza gusohora. Ntekereza ko hari byinshi muzatuganirizaho ubutaha. Hanyuma nabahe bantu nka babiri ushobora gusuhuza kuri uyu mwanya mutugana ku musozi? Bari muri mu Rwanda muri aho baba bari hose ku isi, cyangwa wifuriza amahoro y'Imana cyangwa abashumba? Bo muri makeya nasuhuza abantu ba mu itorero rya Pentecoste mu rwego rwo ku isi yose, mvuga nti aho bari Imana igomeze ibarinde kandi bategurire ubugingo kuruta ibindi byose. Abo ndabasuhuje. Aba kabiri nasuhuza abantu twasenganye mu Rwanda, abantu twasenganye hano muri South Africa. Muri abo babiri uvuga hari abo twabanye muri iyo gurupe, hari abo twabanye mu gusenga tujya ku musozi, harimo ba mama Raki, harimo ba mama Torozoro, wambwiye babiri. Ariko ntabwo nabo muri Zambia nasuye mu itorero rya Zambia n'itorero rya Mozambique aho bose ndabasuhuje. Imana igumugisha cyane, turakwishimiye cyane. Mwakoze kumva. Tugana rero ku musozo SCIM TV, ndagira ngo mbashimire kuri uyu munsi. Njyewe muri kumwe ni Eric wa Yesu nk'uko bisabwa mu kiganiro. Ndabashimira kandi mbifuriza gukora subscribe kuri channel yanyu, kandi channel yacu aho dufatanyiriza hamwe kumenya amakuru y'ibiri kuba muri gospel. So rero reka turifuriza kugira weekend nziza, turifuriza no kugira amahoro y'Imana. Ciao, ciao, bye bye, love you.